Guca imyeyo ni biki? Bikorwa bite? Ngo kugira gute? Guca imyeyo. Guca imyeyo. Uzi ko usigaye warasaze? Iryo jambo guca imyeyo ninde warikwigishije? Wetin be this? Gusa urumva nyine niyo yabikwigisha atakubwiye n'ukuntu Ntabwo bikorwa yatubwiye. nyine. Yabitubwiye ngo tubisobanuze mu rugo. Ariko uzi wagicucuwe. Jesus, Banza Jesus. nkubwire. Ibyo ujya kubibaza abana muri kuri level imwe, njye ntabwo ndi kuri level imwe nawe. Uri kunyumva? Nose mama, Ariko uzi nzamenya kuri ubuzima n'ikigoryi. ute? Ubuzima se bumeze gute? Ubuzima bwo guca imyeyo ninjye bububaza? Uzi ko wabuze n'ibintu ukora? Ngaho natutubikanye, reba ukuntu umeze. Niba bari kumbwira ibi bigeze aha, nibereye mu byo gucuruza, warangiza ukanzanaho ubwo bunyaba bwawe. Gende urebe abakobwa ungana nabo, babaze ngo guca imyeyo ni iki. Njye ntabwo ngana nawe. Ibyo bintu byo gucuruza naho bijyaniye n'ubuzima? Wagicucu, wakigwagiwe, ndi kukubwira ntiwumve ibyo ndi kukubwira. Wetin be this? Guca imyeyo ni ibyo ugomba kubibaza. Nigendere utarinda. Ubwo oya, wabuze undi muntu mungana ngo umubaze ngo guca imyeyo ni iki? Nose mama Utambaye iyo se ngo aya mabere yanganye gutya kubera iki? Ntukajye umbaza ubusa n'undi munsi. Kagende bukwirireho. Guca imyeyo ni iki? Gacika amaguru. Igicucu kiri aha ngaha kirarebye, kibona ari njye kigomba kuza kubaza uwo amafuti nk'ariya, nkaho ntakijyanye mu ishuri ryigisha ayo ma Ibyo bintu ubundi wowe wabikuye hehe? Njyewe ubu ngubu tuvugana, njye naciye imyeyo. Naciye imyeyo mfite imyaka 10. Jesus, Jesus. None ubu ngubu ugize ingahe? None se aho imaze kuva ku myaka 10 kuva ngeze 20. Ehe. Ubwo urumva maranye imyeyo imyaka 20. Ahubwo reka njye rero, hari ibintu wahereye karumbwira nkagira ngo ndimo kumbeshya. Nyine ntabwo ndi kukubeshya, ndi ukuri, njye ntabyo nzi. Utabeshya nese unganye gutyo utaraca imyeyo? Wetin be this? Pipe si ubu nakubeshya. Nyine urumva Ariko se ari uri kumva se, njye hari undi mukobwa tungana w'inshuti yanjye. Nyine nawe nabyazi, nyine ndi kugira ngo nzamuzane ubitwigishe. Ese reka nkubaze, wenda kari uko usanze uri inshuti yanjye, urumva ubu ngubu se ubu wari kuzagira imyaka 20 utaraca imyeyo? Nyine uzatwigisha. Mungana mutyo? Ntabwo tuba tubizi rero. None se ntabwo babirigishije se mu ishuri? Oya, ku ishuri ntabwo babitwigisha. Ntabwo yego, njyewe wumva nta nubwo njye nanabimenye kera. Urumva nahereye ku myaka 8. Ubizi? 8 nzi guca imyeyo. Ubwo nyine Nzi ngo uzatwigisha. Aha kamwereke rero, ubwo ni uko muri inshuti zanjye nabaca n'amafaranga, ariko kubera wowe uri inshuti yanjye, wenda n'uwo mukobwa ubwo ari inshuti yawe, nawe ni inshuti yanjye. Inshuti yawe. Yego, dore ukuntu rero mugiye kubigenza. Urumva wowe uwo mukobwa uzamubwira ejo nzaba mfite umwanya. Iyi, ndamumva, ndahita njya kumureba. Urahita ujya kumureba. None se ambo ejo nzaba mfite umwanya? Ntabwo nari nkinze. Uri gukinga wohoheye? Ntabwo njye mu santere guhaha. Akahari warasaze. Wetin be this? Ubundi wa mugore we, ubundi uri muzima? Ese gute ntaba muzima? Ubu urinze kugira amabere angana gutyo, abandi ba shabaho. Amabere angana gutya ngo abandi bageze ute? Ubu wananiwe kujya mu rubohero nk'abandi bagore. Jesus, Jesus. Urubohero? Urubohero se mama ni iki, ko njye ntanabizi? Nta n'ibyo uzi nawe, ubizi uba warabikoze hano. Uzabinsobanuriye, njye ntabyo nzi ibyo. Bari aho wadandagaje. Ariko se reka nkubaze, urubohero ruhurira he n'umugore? Jesus. Ubu se ni ukuvuga ko utazi guca imyeyo? Abandi bagore baca imyeyo. Imyeyo di bayica bate kuyizi? Igicucu niho warindagiriye nyine. Uyu munsi nasekeje, ni ukuri kw'Imana. Ngo imyeyo, ni ukuri kw'Imana, imyeyo se nayibona mu mbuga hano? Ubusa tukubuza intoki, tukubuza ibiki? Ndiko niyo mpamvu nawe uba uyizi, uba warayiciye nk'abandi bagore. Wetin be this? Wetin be this? Zana n'amafaranga tugiye kwigura mu isantere. Mugomba kuba mwitwaje igitenge, urumva? Bakimaze iki? Umva nyine, urumva guca imyeyo tuba tugomba kuba twicaye, urumva? Cyangwa se urumva umwe aba aryamye, undi nyine yicaye. Nzagenda mbibasobanurira. Kuko n'ubundi nzabibasobanurira ndimo no kubibakorera, sibyo? Wetin be this? Ubwo urumva igitenge, nese wakicara hasi? Oya, ntabwo wakicara hasi. Okay, muzazana igitenge. Urumva nimumara kuzana igitenge, muzane urwembe rushyashya mutakoresheje. Jesus, Jesus. Ngo ntabwo uzadukiba? Babigenza ate se ubundi ibyo bintu ko rwaba bireye n'ubwoba noneho we? Nese wumvaga, ibaze ko guca imyeyo ni ibintu nyine we nzajya genda mu mubisobanuro. Nzabimenye. Uzajya ambo ni igikwasi, kandi buri muntu wese azajya azana icye, igikwasi, igitenge n'iki. N'urwembe. N'urwembe. Aha. Ubwo rero niturangiza tuzagenda tujya ahantu mu ishyamba hadaca abantu, urumva, ahantu nyine hameze nk'ahantu hafite umutekano n'umutuzo, urumva, mbacira imyeyo. Umva, ntabwo buriya rero uzi akamaro ko guca imyeyo? Ni akahe? Uzi akamaro k'imyeyo se? Imyeyo ni nk'umwambaro w'ababyeyi, urimo kumva? Ni nk'umwambaro w'ababyeyi. Nzajya ngenda mbigusobanurira mugende. Umva, ninze kubona uwo mukobwa, mva ndahita mubwira ejo tuzaza. Ejo muzaza. Tuzaza, urumva, ahubwo akanjye kubureba. Wetin be this? Wetin be this? Inkoko niyo ngoma, uzaze. Ai mwana we, ubwo ngiye kubacira imyeyo, nzamenya babica bateze. Wetin be this? Ko bazaze, ngenda ndabajora sha. Sinumvise babivuga kuri radiyo, cyangwa nzajya nashaka ukuntu nzajya mbikora, bacira imyeyo ari babiri sha. Wetin be this? Wetin be this? Nari nifite mu ex wanjye, yaraciye imyeyo, yarayikuruye, mwidagadura ye. None weho sinzi aho nagutoraguye. Barakuruye imyeyo. Umuntu no Ariko se kankubaze, ubundi reka nkubaze nyine ikibazo kimwe. Ubu igihe twabaniye, uri kumva, twarabanye, tumaranye imyaka ingahe? Ubu size nibwo ubonye ko utakinyeneye ngo ex wawe? Nakomeje kugwazagwaza, nakomeje kugwazagwaza, nzi ko uzagera. Oya, ex wawe waje kundeba utamusize. Ari nzi ariko se kagiye gahugira ngo nzaguha, ngo twabanye. Nakomeje kwihangana, none kwihangana Iyo birananiye. Umushakanye bya bintu bishaka. Umva rero, bitarenze icyumweru ube waciye imyeyo. Wetin be this? Naho ubundi turaru. Njyewe guca imyeyo ntabyo nzi, nibyo nakubwiye. Ibyo byo niba mbabaje nuko uzanye ex wawe, ngo ex wawe washatse umureba, niba ushaka umusubire umusange. Ngaho komeza uwohohere iyo wari ugiye. Ese undi koko nta mafaranga yo guhaha wansigiye? Wari ugiye se nta mafaranga ufite? Wetin be this? Komite naho dusanzwe turya. Ntabwo imyenda aho warindagira wabuze ubwenge. Oh, mve imbere, mva mu maso. Ubwo muraburara ndetse birandeba. Uhabona urazunguza amabuno, yagira ngo hari n'ikirimo. Hano hantu njye nababwiye ngo ubundi aha hantu niho n'ubwashize twabikoreye. We nanjye. Ese muri kugenda gake? Oya, mwagize ngo se ni mwebwe mbikoreye mwenyine? Wetin be this? Tubikora. Eh, cyane, njye ndabikora byata aho. Ariya Hano. ndumva afite uburambe mu kazi. Uretse mba igira hirya gato, rambura igitenge hano. Uburambe mu kazi bwo ndabufite. Wetin be this? Kinini. Iki n'ibyata. None Ariya se ubundi wamureka akicara hagati? Nta kibazo, mwebwe narajya ngenda ni nicara. Yego sha. Okay, noneho rero Yego. gahunda ukuntu imeze, urumva, mwebwe cyakora mwigiriye inama. Iyihe? None iyo mudahura nanjye, ninde wari kubacira imyeyo? Ninde wamungana? Ni wari ufite umuntu uzayigucira? Ntabwo. Nambese usibye wenda Ariyeta nyine. Izi nanjye narinze ngo mwami. Mbo, okay, ubwo uwa mbere rero ndaheraho ninde turaheraho tumucira imyeyo? Wanyihereyeho se? Ari muhereho naha. Muhereho nta kibazo, Okay. nge ndakurikiraho nabi. Urakurikira ngo rero gira nzindi. Muhe twa tuntu. Uyu Nizere ko wabizanye za nzembe uguhembe hano telefone. Okay, ngaho rero gira tegura ivamo inkweto, nese tura vamo inkweto. Ni ukuvamo inkweto. Ese urumva nabikorera ambo aha? Yego. Gira vamo imyenda rero yo hasi. Ndavamo n'imyenda? Umukobwa, none se uragira ngo ndagucira imyeyo gute wambaye imyenda? Reka banza. Sha mwari bya fasita tugende. Yego, nese Reka bakubanze rero ngende. Ko se wamugani nta kuntu wabikora atari ukuvamo imyenda? Wetin be this? Wetin be this? Ntacyo uraba. Reka nta navamo imyenda. Nicara. Nicara aho ndicara, ariko ibyo kuvamo imyenda Ko se nta ako kantu ko kuvamo imyenda ntabwo ari sawa. Urimo uritiranya ibintu buriya mu rugo byanyu uyu mugabo yananiye. Yakunanije iki se? Arimo aravuga ngo ashaka abagore bafite imyeyo, ngo njye nta myeyo mfite. Kaye. Ngo kuki ntagira imyeyo ngo ngana gutya, umva. Wetin be this? Yantutse akanda. Ariko rero manze kubona bya bintu by'imyeyo byabaye ikibazo muri iyi minsi. Umukobwa wanjye ave ku ishuri aze yikore ambwire ngo ku ishuri bababwiye ngo guca imyeyo ni ibiki, none nawe ngo guca imyeyo. Ubu se madamu, Ibaze umwana ko we utazi yambwiye. guca imyeyo ibyo ari byo, ubu se ubyaye kangahe? Njye kabiri. Nese imyeyo kandi nawe uranza. Mbese ubundi imyeyo ushyingirwa ntabwo sinabonye twarakuzaniye niba ari imyeyo ubwoko bungahera. Nese nanjye nabanje umva nabanje kumubwira naye imyeyo turawufite hano mu rugo turakubura, ahubwo niba wumva ushaje tugura undi ku isantere. Arambwira ngo ntabwo ari iyo myeyo, ngo hari imyeyo ngo abagore bagira. Rero reka nkubwire ikintu mise numvamo sharu rero gahunda batangiye kumbegeza. Oya. Ntabwo abuze iki ikiraya yagiyeho muri iyi minsi. Yambwiye ngo afite umuntu, ngo hari umuhungu, ngo hari umukobwa ngo bakundanye ngo tutarashakana, ngo uwo nguwo ngo yari afite imyeyo, ngo kuki njyewe ngo narengera ngo nyine ngo njye twashakanye ndagumya ndamwima ndamubwira nti Hanyuma se icyo kirezi ko cyari kizi ko cyabonye umukobwa uyifite iyo kibanza kikayigucira. None se reka nkubaze, ni ubu munganye mucya byibura nta n'amakuru mubifiteho mwese Naje Nase twaza kukubaza tubizi. Nyine mva mbabwire, nimba mutabizi muragendera ku mategeko yanjye. Ngo rero aya mategeko. Tubwira ibindi bitari ugukuramo imyenda. Okay, nese ko ndimo kumva mwashikoye. Nese ubundi imyeyo bayikora babigenza gute, bayica gute? Umva. Uwo mwanya atubwire ikindi kitari ugukuramo imyenda. Umva ukuntu turabigenza rero, nimba utangira kundushya ndahita nigendera. Hari mwagize ngo ni njyewe bifitiye inyungu, nimwe bifitiye inyungu. Ngaho zitubwire. Ntugende. Nyine rero tubwire ikindi kitari ugukuramo umva ukuntu imyenda. mugiye kubigenza. Imyeyo bayica ku bintu, urumva? Wetin be this? Ku gipipi. Ntabwo rero nabacira imyeyo mwambaye imyenda, nese nayicane. Yesu Kristo. Nase ubwo ibyo bintu ntabwo biryana we. Ngeze nca imyeyo uko bitangiye. Nese kankubaza, ubwo ni wowe wakabaye ubiducira cyangwa utwara ibyo twakabaye twaragiye kwa muganga? Kwa muganga ni hehe mwabona babicira imyeyo? Bwira vamo imyenda tugira. Wewe uravamo iyo hasi hejuru. Hagiye umuhungu yitwa Ndariye. Nitwa Bingo. Ndabizi se wenda wazi nuko bayica nuko nishyize hejuru. Abagabo b'iyi minsi rero umva. Jesus. Yambwiye ngo icyumweru kimwe rurasenyutse. Yambwiye ngo icyumweru kimwe ngo niba nayifite ngo turakora divorce. Uri n'ikigoryi. Uri n'ikigoryi nanjye nabimufashamo. Aho wangira. Byaye kabiri. Nese twebwe reka wagiye kwicara ujya gutereka amabinga no mu ishuri wize nyuma yanjye ho gatoya mu ishuri barabyigaga. Wetin be this? Barabyiga mu ishuri twarabyize, nawe uragarukiye mu wa gatanu. Akazi ka. Primaire. Nabyize. Mama uzi ko ibyo bintu niyo wamubwiraga umusore mukundana. Baragukubitaga ngo ubwo ubaye inyaba ngo ubwo babaye. None ubu rero kubera ko uraba wasenye nyoko arabikubwira. Inshuti. Ariko ufite nyoko ukagira na ba nyogosenge na ba nyoko wanyu ko byancanze nuko Imana ubundi sobanura usanye nahombamo iki jya kubwira nyoko nabona atabikubwiye ariko usenye ujye kwicara ariko ndagira nte koko nanjye biramfasha uri inshuti yanjye ubu se mbonye uwo nganyira nanjye pe habe maguruke nigende. Jesus. Imyeyo ngo ibiki n'ibiki biki n'ibiki wabigaga amabinga se ugiye gushaka umugabo utazi ikikujyanye. Bwira umugabo wawe gucira akurikije iyo yabonye kuri uwo mugore yabonanye nawe. Manumve ntabwo wamenya utaramutikura ngo wumve nimba yarabikoze. Yafunganye umutwe yaza mu rugo shansanga habe na kamwe. Buriya se ubwo biragenda gute? Ntabwo se ubu yayikurura wenda akuze bikemera. Birakunda. None se ubundi iterambere ryaraje ubu ngubu bumvishije hari amavuta kagira inkuru nyine uko waba ungana kose ubu ngubu waba ukuze waba mbese imyaka yose waba urimo ikoranabuhanga ryaraje, hari amavuta ugenda wisiga no kwa muganga uragenda bakakugira inama uko uzajya ugenda. Ikoranabuhanga ryaraje ntabwo ari nka kera watangira kubicukira umwana nyine. Ngo ayo mavuta ndayakura he? Muri farumasi gabamo kwa muganga niyo yagiye neza nyine barayagu ku buntu nari mfite ngo ku buntu ikintu cy'umuntu noneho ibyo nyine ubwo yagenda nk'umuntu ugiye kwivuza se ubugwayi ibyo ngibyo ntabwo ujya bivura kuri mituweli, uragenda nko muri farumasi ukata nk'amafaranga wenda ukabigura ukamuzanira wenda ashaka nka kwa kundi abajyanama b'ubuzima nyine uragenda bakajya kugira inama ukuntu azajya abikora ibintu bikagenda neza noneho agatangira kuvira akameneka. Nari navuze ko icyumweru gishira atari yayikurura duhita dukora divorce. Ibintu njyewe ndi kumva nta gahunda bifite. Jya ugabanya ibintu by'ubugari nimba utabishaka ujye umenya imanzira. Ngaho ubanzeho ntarebe. Ariko uzi ko Rero ngewe abakobwa b'injiji ni iki mbanye. Ntigendera ahandi sana, ahandi hantu uzabikura ni heja, ntigendera. Shahari. Bino bintu bakubanze kuko bino bintu baca n'amafaranga. Ako, reba turi ku nzira, turi mu ishyamba, ubu Byose watunyuraho. mu ishyamba sabamo inzira. Utamwihoreye se? Nase n'abantu baba bari gutashya Jesus. bakatubona. Nese ubundi barimo gutashya bakabona turimo guca imyeyo, banatureba se. Twambaye Hari igihe n'ubusa, batureba ehe. bahita bagira isoni. Amubwira rero ikintu uri kwitiranya. Abana ubundi abantu baza gusenya bari abana, ushobora no kugira ngo ni abantu wenda bibere mu zindi gahunda se, bari mu butembere, Cyane. kureba imisozi. Abana ubundi se niba mba nkubwire wa kubanze kintu we, njye. mba nkubwire ubundi biriya bintu byo kuvuga ngo kwambara ubusa, urumva umwana wabireba ninde? Njyewe se Kanani wa maragera twigendere. Njyewe se ko nca imyeyo, naciye imyeyo turi ahantu hatari no mu ishyamba, hari n'ahantu nono mu nzira. Ako njye nta muri kunyumva, nanze ko muyincira, ako nanshaka kubanza leta nabanze babishimye. Aka kana rero kagira isoni, urangirira isoni, mvamo imyenda se mwebwe. Okay, hatagira nkiyerekera. Hoya, nta bya divorce ubu ngubu byakemutse. Ubu ngiye kugenda amubwira muri farumasi nyaduka. Ahubwo uzi amagambo y'abagore ubu ngubu yatangiye kubibwira abantu bose, abagore bagenzi be, ngo rwose ni ntabwo yaci ibi ni biki. Abagore ndabazi ibintu aho yamanje kugenda ku iterambere ryaraje, yakagiye kujya ku mujyanama w'ubuzima akamubaza ibiki byose. Nerega n'ahandi hantu wajya hose nyine wabisanga. No muri butike, no muri kenkayori. Ni muri farumasi nyine zimwe zino ziba zemewe. Zino ziba zemewe. Rero uvuga ngo witane n'umugore wawe ngo nuko atacimye, uba arabyoroheje. Ngiye kugenda nyegera mu rugo mubwira ajye gushaka ayo mavuta. Ahubwo mbere yo kujyayo, shatu nk'umuntu inama nyine, wari ugiye kwirukana umugore wawe rugasenyuka nta gihe rumaze, nta myaka Nari kurubirindura, ariko njyewe hasi ubundi wowe umugore udafite imyeyo. Weho wabibwiwe n'iki ko abundi abagore baca imyeyo? Hari igikobwa twakundanye kera yarabikuruye, najya nagera mwidagadura koko. Nizere ko ibi bizakubwitaga. Aho uriya muvunamato rero yambereye ibamba nuko yanyimye, iyo nza kubimenya mbere se ugira ngo mba naririwe mushaka. Ariko nawe kugira ngo ubishyiremo imbaraga, hari umuntu ushobora kuba yagushutse cyangwa ukaba wongeye wabikoze ku kindi kintu ukumva ibi. Aya mwana, ahubwo icyo gikobwa twakundanye kera nicyo sha, ariko mwana kagenda ijya kumureba. Ntari bitabona kwa kamari ku kago. Ntari uraza kumbwira ibyo ubwo byagenda. Kagende mubwira ahita ajyayo. Guruka. Nanjye akambaye nicara ngaha n'ubundi niyotera akazuba. Kiga ucibwira cyane. Uze ntabwo arazi ko ushimye koko nibyo ya. Iyo bimwirukansa ngara umugore wiwe aramwirukana, uramwirukanira iki? Ntabwo murimo ndabafasha. Aba bakobwa babiri wabazanye hano gukora iki mu ishyamba? Waje kubasambanya? Njyewe siko mwa bakobwa mwe baje kubasambanyiriza hano. Ari ugusambana. Oya, ntabwo ari ugusambana sha. Waje kubakoza iki hano mu ishyamba? Mwamusobanurire. Mwaje gukora iki? Mubwire bate. Mwese muvuge vuba vuba. Twaje guca imyeyo. Yego sha, twaje guca imyeyo. Mwaje guca imyeyo muri kumwe n'uyu muhungu? Twaje guca imyeyo rwose, ntabwo ari ugusambana, ari ikintu tugenza usibye ko ari guca imyeyo. Ninde wabazanye? Uyu ni waje kuyibacira? Uyu ni waje kuyizanye, ariko nyine niwe watubwiye tuzahura yiduciye. Mwagacibwa amaguru mwe, ninde wababwiye ko guca imyeyo baza kwicira mu ishyamba? None Jesus. Hano ni mu rubohero. Uwuhe? Mu rubohero se ni ahangaha? Se ndamuzi, se ubundi urabizi. Umva mwa bakobwa mwe. Ntabwo abizi. Watureka se. Ndavuze ngo ceceka aho ngaho mwere gushingaraza aho ngaho. Nta nubwo buzi ko mbuzi. Ubu tuzi nta kintu byadufasha kubufasha dukeneye. Ubu rero bwabambaye. Urumva ntabwo ari ukubasambanya, nta n'ikintu kibi ngiye kubakorera, nabo ubwabo barabizi yuko ibintu ngiye kubagirira ari ibintu bibafitiye akamaro. Urimo kumva uzi ibikamaro bidufitiye ariko. Umva subize se. Mwana, ibintu by'ubugoryi tubireke, ngaho genda batwikire. Ubu rero wabegeranyije, urabegeranya ngo muze mbace. Ubu ngubu ari uyu mugabo uramuzi nawe, uyu mugabo uramuzi. Nuko bari kora cyane se wagiye bakatwicimye twitaye. Isoma yanjye rero uya mu mureke ako muzi ko murimo gushinga kuri mudu. Ubwo bizi ibyo biri kwitobaho ngo nguce imyeyo. Ubu rero waba uteranyije urabuzana. Ariko tubabarire nyine. None se umva rero wowe uzi ko ubu sha nagufungisha. Ubu nagufungisha ukambwira ikintu wazaniye bano bakobwa hano muri iri shyamba. Wabacira imyeyo gute udakoze ku bitsina byabo? Ubu muzi mwari muzi ko agiye gukora ku bitsina byanyu? None se nyine gukora ku bitsina si cyo nyine Mwari mubizi? Bya bindi nababwiraga. Mwari mwabyemeye, mwiteguye ibyo agiye kubakora? Oya, ni ibintu nyine yaraduha nyine. N'imyeyo, n'imyeyo. Sha, urancitse nubwo wirutse, ariko mwebwe ntabwo murancika ubu rero. Twabaye ntabwo tuzagaruka. Babarira ubwo. Basi nyine ngo bagiye kubacira imyeyo, ubwo muzi. Twari tuzi ko ari ibintu bidufitiye, nuko n'ubundi bidufitiye akamaro pe. Kuba bibafitiye akamaro ndabizi, ariko ntago uriya muhungu ari we wari kubacira imyeyo. Tugira inama y'ukuntu twabikora bitanyuze kuri uriya muhungu niba utamushyigikiye. Muhaguruke mbashyire nyoko, azabibaganirizaho, muhaguruke. Mama Basi arahari. Tubabaye mama aranyica none. Muhaguruke. Tubabarire rwose. Ndavuze ngo Nukira mama agiye, mama arahita akingura ndi muzima. Yamaze ambwira ukuntu muza mu ishyamba ngo muje guca imyeyo. Marankingura ndi muzima kandi. Ngaho se mutekamuke vuba vuba. Uretse fata udukweto twanjye na Murera mwashashe ngo muri aho mwadandagaje. Bahaguruke nabwo butiruka mbashyire iwanyu. Udukweto twanjye. Ariya wakinjyaniye iwanyu atakibona akankubita. Alo, twumvikane, ntukajye umenyera buri munsi untesha umutwe. Wetin be this? Ariko ubundi ibigabo by'iyi minsi mwabaye iki? Mwagiye munyurwa n'abagore banyu? Buriya mvuze ngo uri ikibwa, nta nubwo naba nguhemukiye. Uri ikibwa nyine. Ngaho reka nkupe, hari ibyo nigiriyemo wangegeraho. Konsora koko? Ibise ko mbona biri kurira, bibaye iki? Abana b'abakobwa bifata ngo bagiye mu ishyamba, ngo bagiye guca imyeyo, nawe uri nyina uri aho ugaramye. Ngo ngize nte? Ugaramye. Jesus, Jesus. Wifate bajyane n'umuhungu mu ishyamba ngo agiye kubacira imyeyo koko? Ikirenze se ni ikihe muri ibyo? Ikirenze ni iki? Ubwo se mbere y'uko abacira iyo myeyo ntabwo yabanza akanabafata ku ngufu, akabasambanya? Ngo abana b'abakobwa, ngo umuhungu, njye ntabwo ndi kumva naze. Sibirakatsi ntabwo yari yuriye igiti, arimo kuyihanura mu giti ngo bigwe hasi batoragure. Umva, dore nasanze agiye kubambika ubusa ngo agiye kubacira Ishyamba noneho imyeyo. ryacitse umurizo. Ubwo urumva hari kuba hakurikiyeho iki? Ubu mukobwa. Wetin be this? Uyu si umukobwa wawe? Niko mwabukobwa ngo iki? Umuntu w'umuhungu abajyane mu ishyamba. Umuhungu nyamuhungu se? Umuhungu. Uzi ko rero nagize ngo yuriya ajya hejuru kubacira imirakatsi, arayimanura, bari gutoragura ngo baze bakubure, none ndi kumva ngo imyeyo. Ibindi si imyeyo ni ibiki? Wari wumvishe ibyo ari byo mvuze? Imyeyo, ubundi imyeyo ni ibiki? Ubwo se nkaho umuntu w'umubyeyi waba utabizi, ukaba uri umubyeyi nyabaki? Ariko se ko Ubu ni ukuvuga ko utigeze ujya mu rubohero ngo umenye guca imyeyo icyo ari cyo. Reka manze mbabaze ngo mwari muri Ku buryo uyu mukobwa wawe yifata. Ngo kumwe ngo ni iki, ngo byagenze ngo bite? Ariko mama, ubundi sinari namukubajije. Ariko wambaza ibiki? Ubundi abakobwa niba mwari babiri iyo mujya inama mukabaza mwarimu cyangwa muka telefone Ariko se ntizateye. ajya kubaza mwarimu weho nka nyina umufasha? Ariko nyina nshinzwe Nyina kwigisha ayo ntabwo mahano njyewe. Ubwo urumva ari amahano. Wabashyiriye se umugore wawe akabibabwira? Ubu se ingaruka zari kuvamo wari kuzihangana? Babone se ubwibwa n'iki niba ntazabaye? Ubu ngubu baramutse batwaye inda, ninde waba ufite ibibazo? Ibyo se nabyo byazamo inda kandi? Bitazamo. Ubu aho nsanze yabagaritse amaguru areba hejuru, ubwo icyari gukurikira Oya, ni iki? iby'inda byo ntubivuge. Batazitwara. We mwari mwanitse n'amaguru. Nose. Ariko akazu Nicyo cyari kigiye gukurikiraho. Akazu ukuntu gahakana. Bakayamanika. Kano kantu karahakana. Kamubwiza ukuri. Oya, vanaho ibyo bitenge. Ubu iki gitenge si icyawe bajyanye? Wetin be this? Bakajya Wetin be this? Mama, kamubwira ubundi byose, ubundi ni nawe wabiteye. Reba igihe nabikubarije. Reka twere kubigira birebire, aho kugira ngo muzatware amada mujye mwirwa mutera ikibazo. Muze tugende njye kubagira inama, njye kubibigisha. Umva, wabagira inama wagira uti ujye ubabwira mbere y'igihe. Si ko mbona ushaka kubigira birebire, icy'ingenzi si ko abana banjye mbatwaye. Iyo ubabwira mbere y'igihe baba barinze. Hanyuma se ko uwo mukurikiye ko ufite umugore ugira umugore wawe yuba waramubajije akaba ari we ubabwira, byarangiye abana banjye nabajyanye, hari ikibazo kindi ufite? Cyane amada yawe se sasi, ubwo abo harimo abandi babiri.